Amanota akurikirana cyangwa se ibi bita ngo rimwe kane gatanu 1 4 5 do fa sol do hano turabona note ya do cyangwa se si hanyuma ese ni gute umuntu ashobora gukora rimwe kane gatanu urugero turahera kuri do kuko ni nayo ki ya mbere rimwe kane gatanu 1 4 5 1 hanyuma urugero ushobora gukoramo wenda nk'indirimbo y'umunsi w'amavuko wenda reka tuyikoreho gatoya kugira ngo wowe ubireba ushobore no kuba wanabyiga ukoresheje iyo ndirimbo Happy birthday. So